izi ni zimwe muri buriking news zakomeje kugenda zigarukwaho nabeshi hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yayo ni perezida eiselesi paul kagame yaganiriye n'abayobozi bakuru mu nzego z'umutekano ni inama yateguwe ku munsi wejuru ku itariki ya, ya cumi n'icyenda z'ukwezi kwa gatanu bibiri na makumyabiri na gatandatu perezida paul kagame yaganiriye n'abayobozi bakuru mu nzego z'umutekano haribwa kuma kukamaro kazo mu kugera ku ntego zitandukanye igihugu ciyemejo bakunzi bacu tubahaye kazi gusa icyo musabwa no gukomeza makura sabuscribe ubundi mkaanukuriatanu twihuse mureke tubageze ayo makuru n'ibiganiro byitabiriwe n'abayobozi bakuru mu nzego zitandukanye z'umutekano zirimo ingabo z'igihugu rdf polisi y'u rwanda rwanda nationali polici n'urwego rushinzwe iperereza n'umutekano n'ishya nk'uko ubutumwa bwashyize kuri konti ya twita y'ibiro by'umukuru w'igihugu bubigaragaza ntabwo hatangajwe by'umwihariko ingingo z'ingenzi zaganiriweho icyakora iyi nama ibaye mu gihe u rwanda ruri kwakira inama cumi yiga ku bibazo bibangamiye umutekano muri afurika ibaye kandi mu gihe akarere u rwanda ruherereyemo karimo ibibazo by'umutekano muke nk'umubarasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho imitswe yitwaje intwaro ikomeje guhangana n'ingabo za leta efuperi de raporo za loni zagiye zigaragaza ko mu guhangana n'imitswe yitwaje intwaro yo mu venturi yifashishije fdr umutwe washinzwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi ufite intego zo guhungabanya umutekano w'u rwanda perezida kagame akaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u rwanda wari kumwe n'umugabo mukuru w'ingabo jean bosco kazura iburyo na minisitiri w'ingabo jean major albert murasira muri ibi biganiro hagarutswe ku ruhare rw'umutekano mu kugera ku ntego nkuru igihugu cyihaye nk'uko mwakomeje kugenda mubibona ku mafoto bakunzi iwacu ndabibutsa ko muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo niho hahungiye umutwe w'inyashyamba wa efudereri wakomeje kugenda uhungabanya umutekano w'u rwanda uko bwije n'uko buke ndabibutsa ko uwo mutwe wa ari ariwo wasize ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda bityo ugahungira muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni ibintu leta ya kongo Kinshasa yakomeje kugenda itera utwatsi dukomeye cyane ivuga ko kuri ubu umutwe wa efodire kuri ubu warangiye mu burasirazuba rwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko byakomeje kugenda bivugwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye n'ubundi byandikirwa muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo dukomeje n'ubundi ku makuru akomeje kugenda agarukwaho na benshi muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni ikibazo cy'umutwe w'inyeshyamba wa emu makumyabiri na gatatu aho bikomeje kugenda bivugwa ko kuri ubu repubulika iharanira demokarasi kongo yatangaje ivuga ko itazigera igirana ibiganiro n'uwo mutwe w'inyishyamba wa emu makumyabiri na gatatu emu makumyabiri na gatatu murazi neza ko mu minsi yashize nibwo yakomeje kugenda iva mu bice binyuranye bya repubulika iharanira demokarasi kongi by'umwihariko muri Kivu y’Amajyaruguru bya ibashe kugira ngo yereke amahanga ndetse mu by'umwihariko kivu kivuye ko bimwe mu bice n'ubundi yari yarigaruriye n'ubundi yakomeje kugenda ibivamo ibintu repubulika iharanira demokarasi ya kongo idakozwa dore ko yakomeje kugenda itangaza ivuga ko na rimwe itazigera igirana ibiganiro n'umutwe w’inyeshyamba wa emu makumyabiri na gatatu dukomeje n'ubundi ku mutwe wa emu makumyabiri na gatatu n'intambara y'amagambo yakomeje kugenda igarukwaho na benshi cyane hagati y'umutwe w'imashyamba wa makumyabiri na gatatu na leta ya kongo kinshasa ni guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'umutwe w'imashyamba wa makumyabiri na gatatu bakomeje guterana amagambo buri ruhande rushinja uruhande gutubahiriza imyanzuro yafashwe n'abakuru b'ibihugu byo muri muri aka karere mu biganiro bya rubanda na Nairobi no kwitegura kongera kubura imirwano ni mu nama y'abaminisitiri yateye yateranye ku itari cya 14 gicurasi bi a b3 yobowe na jean pierre bemba minisitiri w'ingabo muri repubulika iharanira demokarasi ya congo yabiye abagize goverinema ko umutwe wa m na gatatu uri gusubira mu bice uheruka kurekura muri teritwari ya masisi ndetse na rucuro minisitiri jean Pierre bemba yakomeje avuga ko abarwanyi ba emu makumyabiri na gatatu basubiye muri lokalite ya kawunga na Kinyandoni ndetse ko uyu mutwe uri kongera umubare w'abarwanyi bawo n'ibikoresho bya gisirikare ku bwinshi mu rwego rwo gukaza ibirindiro byawo muri utwo duce ati umutwe wa emu makumyabiri na gatatu uri gukaza ibirindiro byawo muri lokalite ya kawunga na Kinyandoni. wongere abasirikare benshi n'ibikoresho bya gisirikare muri teritwari ya mashyisi ndetse na ruciro intara ya Kivu y'Amajyaruguru ni ibintu bihabanye n'imyanzuro yafashwe n'abakuru b'ibihugu byo mu karere isaba uyu mutwe kurekura uduce twose wigaruriye jean Pierre bemba yakomeje avuga ko minisitiri y'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ifite ibimenyetso simusiga. bigaragaza ko emu makumyabiri gatatu uri kwitegura kongera kubura imirwano mu gihe cya vuba ni mu kiganiro heruka kugirana n'itangazamakuru byo muri repubulika iheranira demokarasi hakumva umajiri wiri ngoma umuvugizi wa emu makumyabiri na gatatu gisirikare yatangaje ko emu makumyabiri na gatatu iri kubahiriza ibyo basabwa n'imyanzuro ya rubanda na nayirobi byose harimo gutanga agahenge imirwano no kurekura uduce yari yarigaruriye muri teritwari y'amashyisi ndetse na rucuro ajiriwe n'ingoma yakomeje avuga ngo nubwo iyo makumyabiri na gatatu yemeye guhagarika imirwano no kurekura uduce yari yarigaruriye itewe impungenge zituruka ku magambo perezida frix aswaniseked'kirombo aheruka gutangaza ubwo yongeraga gushimangira ko nta biganiro ateze kugirana na M23 umuvugizi wa m 23 mu bya gisirikare yongeyeho ko mu bice m 23 iheruka kurekura hari bimwe byongeye kwigabizwa n'ingabo za leta e frdc -E ifatanyije n'imitswe yitwaje intwaro e, nyatura mayimaye ndetse ko frdc ni mitswe bari guhohotera abaturage no gusahura imitungo yabo ni ibintu baje guha Ngoma avuga ko emu makumyabiri na gatatu itazakomeza kwihanganira no kurebera ndetse ko hatagize igikorwa ngo bikosorwe bizatuma emu makumyabiri na gatatu yongera kwirwanaho kinyamwuga no kurengera abo baturage abakurikiranira hafi ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo bavuga ko imirwano ishobora kongera kubura hagati ya m makumyabiri na gatatu na f aridesi mu gihe cyavuba bitewe n'uko impande zihanganye zananiwe kumvikana ndetse ko imyiteguro y'intambara irimbanyije kuri buri ruhande bakunze bacu ndabibuza ko repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuri ubu ikomeje kugenda itera utwatsi ingabo za east african community zaje mu buryo bwo kuba zagarura umutekano muri repubulika iharanira demokarasi kongo kindi rero bapfa ngo uko bari bazi neza ko ingabo za east african community kurasa ku kumi n'eshyamba wa emu makumyabiri na gatatu kuri ubu bakaba batarigeze bubahiriza ibyo biganiro kuri ubu rero repubulika iharanira demokarasi kongo by'umwihariko perezida aswanike sekedi kirombo ubu ngubu yitabaje sadek ingabo za sadek kugira ngo zize zihangane n'umutwe w'inyeshyamba wa makumyabiri na gatatu ifite uwakunze ibiganiro byacu ndabashimira